Kandi reka genda kubwira ko uri nteri, genda kubwira ko nteri ndagiye. Teyitera buri munsi ntabwo nzagumenyeho. Kahe mwe nibiroha ka vungu yabaye, ndakubwira ko nitaba kumupa. Ye, none ubwo urazaga tujye kuryama, ibintu ngibyo bigakorwa, none ubwo ntabwo twemeye. Waba se wizera ko uri Cyo kuryama? mubwere, sibyo? Ntabwo twiteguye kumupfa, iki cyumve, urumva? Sintera inda kandi nta none zo gutera. Ntacyo uzabura, nzagufata neza. Umutima wanjye uri kumva gutuza. Burya akaririmbo bajya baririmba ngo "Gani fulani kujifunge dosare fulani", kakugere ku mutima. Ko mugore ariko mana yanjye, ubu ngubu uri umugore. Nawe umugore. Abagore barabi ubu ngubu uzi kubura amafaranga bagahabwa induru, bagagaragara. We uzi ko nta mafaranga hangarikira wazanye aha ngaha? Abonekera iwacu. Buno ano wazanye iki? Gusa mfite inzu yanjye. Ngo nimba uyifite si wanzanye kujya Aho kanga kadadine nirabona uri kuza ku nzu yanjye akoreye ukuntu hano hagize neza. Aho ndekera iwacu si wandebaga. Iwanyu se ubundi wajya iki? Ubundi se nzi iwanyu hari sinari ikibazo cyo gusa iwanyu hari nari iwanyu ra. Ibibazo cyo warabiriye, hari ibyo wavanye iwanyu. Uri kureba mu mafaranga kuri iki gihe babaye iki koko? N'uwambaye amafaranga ntabwo nambaye se ubundi. Reba nkaho wambaye impari, ndabona impari ntaje ndayambaye, bavangura umugore. Icyo nicyo kibazo. Hano yanjye. Nta kintu wibwira. Ni iki? Nta n'ubu. Ni nk'ubu iki? Washyira ahantu. Rero iki mbese faranga ushaka ukongera ukabwira bwera ushobora gushaka kuvuga faranga ku ruhande ndi sapoti banki ni iki? Wowe iwacu kugira ngo ndaba niba ndi kukureba. Basubirayo. Ngo wabonere unsubiza aho wahuye. Muterure terwa n'abaje mukahonyera, muterure tujane. Umugabo ni umwana, umugabo utawe iwacu. Hemegebe ndi umugabo kandi ndi imbwa. Umugabo utagira amafaranga bawe. Amafaranga barahinga, baratangura je kuyahiga. Habaye ikira kuri ko kugira gutya, habaye iki? Ahe, ubu uri kubona kwirirwa umenyemo n'amafaranga umpa, uzi ko ngewe ndaba ndi kuvunika? Uzarebe ko uzongera kubikora nta mafaranga umpaye. Waje gukora icyanga? Ese naje kugira ngo uje uri bumenyemo, uri kunema Ugomba amavuta yawe ni amafaranga umpa. Iyi hari inzu uje gukora regalo, none se waje kwicara ngaha ugomba kujya hano nkagiye nyine si icyo yakuzana kakakubita sha umwana nawe ukunda. Gakubitwe n'inkwaka, gakubitwe n'imitsi, uri kukubita siki? Wa mugore ntukwita n'iminsi yarabwera. Abwerabwere n'imitsi. Umva. Wakabwerabwera inyuma y'imbwa se, uri kuza uri guheza? Ni ukuvuze shiraho n'amafaranga vuba. Ako mugore ariko mana yanjye, umugore w'uwo mugore abagore barakunda kuvuga amafaranga bagahabwa induru bagagaragara. We uzi amafaranga angarikira wazanye aha ngaha? Ano wazanye gusa mfite inzu yanjye. Ngo nimba uyifite si wanzanye kujya Aho kanga kadadine nirabona uri kuza ku nzu yanjye akoreye ukuntu hano hagize neza. Aho ndekera iwacu si wandebaga. Iwanyu se ubundi wajya iki? Ubundi se nzi iwanyu hari sinari ikibazo cyo gusa iwanyu hari iwanyu ra. Ibibazo cyo warabiriye, hari ibyo wavanye iwanyu. Abatware ariko cucu wagakubyabwira kuza kubwira ubusa aho wazigize Uriya mazu waguze angahe rero Rwanda? Namushije guha amafaranga akajya yishyura umusore nk'ibido Dubai nakoreye n'ibisha cyagiye wa mugore we ntabwo mubwira wa mugore we rero nashonje, dore nari kuba ibyo byabyo wabimaze, ndagiye nsanga wahishije. Agaruka ujyamo umuhera nayishyuye kandi hari amafaranga wasize ko bahaye. Ko mana yanjye, yewe narumiwe, umva narumiwe. Genda uce umuti wamerezayo. Cyatumye guhamagara rero. Ejo nabonye abakinnyi bajya gukina hepfo bambaye ibintu bisa n'iroza. Baherekejwe n'umuntu ufite urubunda. Baherekejwe n'umuntu ufite urubunda. Ndabaza aba bakinnyi bagiye gukina. Bari bagiye gukina. Ndamanuka ngeze iraho mu sogokuru. Ibitoki byarahiye, umva imineke. Inyoni zazimaze na papa yabyutse araza kubicarira. Iyi nyine. Byari. Ibyo si byo yampamagariye. Noneho nari ndi kukubwira, wowe wumva ibyo ndi kukubwira. Ubwo twamenya kugira ngo turakomeza iriya hepfo mu ntuzi. Dusanga ibivoka byaguye, turatora njyana na papa kuzuza indegeti. Wasaze. Arakanga, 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 arakanga. Byari ibivoka mwana. Rebye rero umpamagariye umuntu ufite ubwenge muzima. Ega sindi supanete. Ibyo uramurutuye kuri telefone, aro none se duhure nkubwire. Ubwo rero nkubwire. Ibindi bizima ugiye kumbwira ko Reka nkubwire. Nshaka kugira ngo hari akantu kamaze iminsi nyine kari kunjunga. Hano ubyumve. Nuramuka ubyemeye nzagutwara ku kivovo. Umva nyine Oya, numve. nuramuka ubyemeye nzaguha umunyenga ku kivovo, sibyo? Nyine nshaka kugira ngo dukundane tube inshuti. I don't want peace. I want problems always. Yego. Njye ntwaraga ikivovo rero, nicyo nitwarira. Wowe. Njye nitwaraga uruvovo. Ntwaraga ikivovo rero. Ibyo bintu bizima. Abamanyenyeri hano baramanitse, babuze Ntwara n'aho bangura. None njyewe urabizi. Inyenyeri nanjye ndazifite za zindi zakaga nijoro. Izi parata neza uri kurata. Abantu bagiye mwagaciro. Iyo bigeze nijoro babaga ari kwaka. Ugira amazi ubikontorore, undebe nuko uba uhagaze. Manze rero urebe ko iyo rezo yajya. Ko ntatwashana. Habe na gato wari waribeshye. Ntatwashana. Umva rero nkubwire ko iri kuranyijyagagura. Ngo nitaga mu nzu y'icyumba kimwe. Nuko mugataga n'urugendo hano. Ukumva? Hazeramo igitoki. Byazavuye mushyiramo inzego. Ukumva? Nuko ari umuntu hazajya mu munsi w'igiti. Nuko rero uranyijyagagura. Munsi bw'ahantu ushaka wirorerere. Reka wakabara agasawa. Genda wa matoto. Uri no kunuka. Manyatsi. Buriya na biriya bipangu byose wabonye ni ibyanjye n'icyo bahemba. Koko se? Cyane, nakoze ukuntu nakukunze navuyemo ukiza kundeba byanjye ewa. Abahungu b'iki gihe musigaye mubeshya, usibye kwishimisha, naho ubundi musigaye mudutamo kabisa. Ibaze nkabesha umukobwa nkawe. Mukatubwiza uburyo ki God inzu have zigeretse mercy upon karindwi us. ari izanyu, amamodoka meza, kandi aho hose mugenda n'amaguru, mutuye muri nyakatsi. Ntabwo nakubesha. Nta nakubesha pe bya nyabyo. Koko se? Koko. Hello. Sha, ntacyo uzabura, nzagufata neza. Umutima kwanjye ubu ndi kumva gutuza. Ujya akaririmbo baririmba gani gitari pulani kujibuge dosare pulane kakugere ku mutima ewe we. Ayaya, nasi chéri. Kumva. Nshaka gusaba akantu gato. Akahise yo. Urakemera se? Ndakemera, akuransaba kose ndakemera, sinakubwiye ngo nta kintu kibuze. Okay, nshaka gusaba akantu gato. Amafaranga ayo si ukuntu uri mwiza, ubwo nakwima amafaranga nkayahandika. Ndabizi. Ni akantu gatoto ahubwo se ushaka nkangana iki? Kuma nshaka nk'50,000. 50 ku makeya, makeya rwose, kwiba turakumarira ikigo. Ikindi nshaka kuzakoresha inzara, gukoresha umusatsi, mbese utuntu nk'utwo. Icyatuma uba mwiza si gute ntagikunda. Nibyo ntanayarenza. Gatanga angahe se? Ukuntu uri mwiza sha, sinakubwiye icyo wasaba cyose ntabwo wakibura. Ubu mfite amazi. Ndiwe ndi rwose, ntabwo umva gisheke, umva n'aka kanya nahita nayiguhereza. Yanjye nshaka makeya, ntabwo nshaka amafaranga menshi. Oh. Ngira gukunze ndikubona. Oh, ahubwo si ubundi chérie. Si ubu nakwitira ikigo. Tugere hariya hepfo tuje kunywa agafanta. Twitemo n'utwo kurya turebe ko ubuzima bwakomeza, ariko ndagukundaga. Ndagukundaga pe. Chérie, bite? Ese ukora ameze? God have mercy upon us. Iki si ikindi wambyaye by'amafaranga waba ugiye kurusha? Njye naragiye kubarabara uyu munsi rero. Uyu munsi ntabwo nagiye kumabarabara, nawe ujya kubarabara ngo rero urayabona. Njye nta mafaranga mfite. Ntabwo ari amafaranga nshaka gusa. Ni iki se wansaba iki? Niba tuwajya tukanaganira ku rwego rwose. Aho se njye nawe tuganire? Njye nawe tuganire. Jesus. Njye nawe tuganire. Ubu urabona njye ngifite time yo kuganira nawe. Iki mukanya nta kintu wambwira ngo mu rugo ngo bagwaye, mu rugo cyangwa se njye nshinzwe guhahira iwanyu. Njye nta Yego, basi ukeneye amafaranga. Ese icyo ukeneye ni ngaho mvomva se vuba twumve ikintu nkeneye. Okay, kugira mvuge ndahomvoma. Ese wahomvomva uragira ute? Uvuga ikintu ushaka, ni iki se ushaka kugira ngo tuganire? Basi wagira ureke kumva n'umuntu. Ako se nkumva icyo ushaka kumbwira, icyo ndari kugira ngo mwumve. Kugira ngo wambwiye ni ikihe kizima ugiye kumbwira, basi nawe umbwire. Uteze amatwi abiri. Izuba ni irya gatatu. Umve neza ibyo ngiye kukubwira kandi ubisinzire. Chérie, ndatwite. Ugeze ute? Chérie, ndatwite. Reka biruka. Genda kubwira kubona interi. Genda kubwira kubona interi ndagiye. Teyitera buri munsi nabwiga umenyere. Nibiroha ka. Yabaye ndakubwira ko ndikama kumupfa. None ubwo uraza tujye kuryama, ibintu bijye bigakorwa, none ntabwo waba wizera ko urwaye. Sintera inda kandi neza gutera. Iyo muri gutazaba umugabo, ubwo busore urwego rw'umuza mu ipantaro wari kubucana uw'umugabo, nawe wari ukeneye utaba umugabo ukabuca, none ngo ntabwo wanyereye. Yewe sinawe njya kukuzana, njye njya kukumenya, urumva? Nkagutoragura nkara mu kiraro hariya munsi, warakumye iwanyu nkakuvanganya iyo nkubwira ko njye mfite gahunda yo kubyara. Akomagurwe naragumiwe se, narakubwiye ko nagumiwe, abasore bari barabuze. Uva kubwira n'ikindi gihe, urumva? N'undi munsi ukomeje kuvuga ijambo uvuga ngo kugira ngo ndatwite, ngo ndagutwitiye, bagatwita imisore bari. Okay, niba umwihakanye uri umugabo nyambura God urikekura. have mercy upon us. Ese nemera iyo nda kuko njye ntinenda mu buzima busanzwe na mama arabizi. Okay, sawa, niba utemera inda wateye uzahora umugabo w'ubwanjye giketura. Ntiwazagira umugore ndakanyene.